abigishwa barasengaga ariko muri kino giye dufite abakristo badafite umwanya wo gusenga batanabikunda uzakurute udasenga muri iminsi dufite ikibazo cy'abakristo batagiraho babarizwa ntiwakunda guterana dusigaye dufite abakristo banya mwigendaho kubanya mwigendaho umukristo ni ikintu giteye ubwoba cyambere kuri wowe uzazimu uzabimbura mu mama uzabimbura mukoro kuko ntacyo uzakora uri wenyine Zaburi nshya muraho mwese bene data tugiye gufatanya ijambo ry'Imana kuri uyu munsi nagira ngo nongere mbifurize umugisha w'Imana muri byose waramutse ananiwe ndasenga ngo Imana imusubizemo imbaraga uwumva atentebutse ndasenga ngo Imana imusubizemo ibyiringiro uwumva arwaye ndasenga ngo Imana imukize kandi kwizera kwawe kuzamuke kugira ngo uherwe umugisha muri iri jambo murabizi muri iyi minsi turimo kwiga inyigisho yo gukura kw'abana b'Imana abana b'Imana ubushize twarebye ikigero abana b'Imana bagomba gukura bakageraho tubona yuko muri gahunda y'Imana Imana yagennye yuko abana bayo bazakura bakagera ku kigero gishyitse kigihagararo cya Kristo haleluya uyu munsi turaza kureba noneho iby'Imana yateganije inyigisho y'uyu munsi nayise abarezi n'indezo y'abana b'Imana abarezi n'indezo by'abana b'Imana twifashishije ari amagambo twasomye muri Luka igice cya 12 umurongo wa 42 aho umwami Yesu agira ati ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigiraho mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo umurongo ukurikiye akavuga ngo hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora mbishyize mu magambo y'uno munsi navuga ngo ninde mukozi wo mu rugo ababyeyi basigira umwana bakabamusigira n'ibiryo byo kumugaburira ngo mugaburire mu gihe cye hanyuma ngo arahirwa uwo mukozi ababyeyi bazaza bagasanga umwana yariye kandi umurimo wakozwe neza ndagira ngo rero uyu munsi tuganire kuri nibande Imana yatanze ngo babarize ubwoko bwayo icya kabiri ni iki Imana yatanze cyangwa ni ibiki Imana yatanze ngo bibe indezo y'abana babo bashobore gukura bagere ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo icya mbere reka tubanze turebe abarezi b'abana b'Imana igihe twasomaga mu Befeso ibice bine aho batubwira ikigero tugomba gukura tukageraho Abefeso ibice bine uhereye ku murongo wa 11 Paulo atubwira ikigero tugomba gukuraho gukura tukageraho akatubwira n'ikizatugaragariza yuko dukuze bihagije ariko akanatubwira n'abagomba kudufasha muri urwo rugendo rwo gukura ibice bine bya Efeso murongo wa 11 aravuga ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze n'abandi kuba abahanuzi n'abandi kuba babwiriza butumwa bwiza n'abandi kuba abungere n'abigisha kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo kugeza ubwo twese tuzasohora kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashyitse bageze ku rugero rushyitse rw'igihagararo cya Kristo hano dufitemo amatsinda atanu y'abantu Imana yahaye umurimo ibasigira ubwoko bwayo ngo bashobore kuburera hano Paulo aravuga ngo nuko ihabamwe mu yandi magambo dushobora kuvuga ngo bamwe bahawe impano ngo babe intumwa abandi bahabwa impano ngo babe bahanuzi abandi bahabwa impano ngo bavuga butumwa bwiza abandi bahabwa impano ngo babe bigisha abandi bahabwa impano ngo babe bungire ariko byose ngo abera batunganirizwe gukura nk'abana b'Imana cyangwa nkabishyira mu yandi magambo kavuga ngo yafashe bamwe abahereza itorero nk'impano ngo baribera intumwa baribera abahanuzi baribera ababwiriza butumwa bwiza baribera bungeri baribera bigisha nanone kugira ngo abera bashobore gukura nk'abana b'Imana ubwo Imana yahamagaraga Aburahamu yarabwiye ngo Aburahamu nzaguha umugisha kugira ngo ube umugisha
Imana ifata impano zayo ikaziduha kugira ngo tubere itorero umugisha. Iduha umugisha kugira ngo duhe umugisha. Dufite impano z'Imana ngo tube impano ku bantu ba. Ikintu cyose ufite, waba ufite imbaraga, waba ufite ubwenge, waba ufite ubutunzi, ikintu cyose uzabona abantu bagushakaho, ujye umenya ngo ni impano y'Imana yo kugira ngo ubere abandi impano, ubere abandi umugisha. Na Yesu ubwo yazaga mu isi yaje ari impano. Bibiliya yatubwira ngo Imana yakunze abari mu isi cyane, itanga umwana wayo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bivuga ngo natwe Imana iduha impano, yarangiza ikaduhereza itorero ryayo, ikaduhereza abantu bayo ngo tubabere umugisha. Haleluya. Hano Yesu aratubwira ngo arahirwa uwo mugaragu shebuja yahaye impano, shebuja yahaye indezo yo kuba umuhanuzi, yo kuba intumwa, yo kuba umubwiriza butumwa bwiza, yo kuba umwigisha, yo kuba umwungeri. Ngo arahirwa uwo nguwo shebuja nazaza agasanga arimo gukora uwo murimo. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Ese ujye utekereza ko impano zawe wahawe atari izawe wahawe ngo uzikoreshereze? Icyo waba ufite cyose nk'impano, ushobora kuba uhanura, ushobora kuba uzi kwigisha, ushobora kuba ibintu byinshi. Twahawe impano kugira ngo tube impano ku itorero ry'Imana. Aha bamwe kuba intumwa, aha abandi kuba abungeri, aha abandi kuba abavugabutumwa, aha abandi kuba abahanuzi, ariko byose kugira ngo abera bashobore gutunganywa. None hano ku murongo wa 48 akatubwira ngo uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi niwe bazashakaho byinshi kandi uzabibona. Hano ku isi iyo ufite impano, abantu baza kugushakaho byinshi. Wahawe byinshi, abantu bazakubaza byinshi. Salomo yaravuze ngo yubukire bugwiriye ngo nabo burya baragwira. Wahawe byinshi, uzabazwa byinshi, haba mu ruhande rw'Imana hawe no mu ruhande rw'abantu. Uwahawe byinshi azabazwa byinshi. Ikibazo cyo kibamo nuko bamwe bitwara nk'abari abagaragu ngo umugaragu, ndababwira yuko umugaragu niyibwira ati data buja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa. Impano wahawe ntuzikoreshereze Imana. Impano wahawe ukazideturuna ukajya kuzikoresha ibindi. Uyu mugaragu ngo bamusigiye ibyo kwita ku bandi arabifata arabirya, ngo aranywa arasinda arangije ndetse bamubwira turanshakaho iki. Iki ni ikibazo dufite muri kino gihe. Abantu benshi bahawe impano ntabwo babazwa byinshi, ahubwo bajya kure bakabaza byinshi. Nyanganira n'abakristo bamwe bakambwira ariko ati nkababaza niko kukimuza kundeba mutara wa Kristo kuri paruwasi yanjye ngo pastori wacu ntaboneka. None se niba ataboneka kukimuza hano kandi mutaraba hano ngo nukuri nuko uboneka? Iyo wahawe byinshi uzabazwa byinshi. Bamwe bahabwa kuba intumwa, abandi kuba abahanuzi, abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza, abandi kuba abungeri, abandi kuba abigisha kugira ngo abera batunganywe. Twe turi abarezi bagomba kurera ubwoko bw'Imana kandi twahawe byinshi. Ku isi tuzabazwa byinshi, tuzategerezwaho byinshi, kandi no mu ijuru nitugerayo tuzabazwa byinshi. Kuko Yesu yaravuze ngo uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi nawe bazarushaho kumwaka byinshi hano ku isi kandi no mu ijuru. Ariko ngo arahirwa uwo mugaragu bazaza bagasanga arimo gukoresha impano yahawe kugira ngo abere abandi impano, arimo gukoresha umugisha yahawe kugira ngo abere abandi umugisha. Niki Imana yabwiye Aburahamu? Iramubwira ngo Aburahamu nzaguha umugisha kugira ngo ube umugisha, nzaguha umugisha kugira ngo ubere abandi umugisha, aho uzagenda hose genda ubere abandi umugisha. Urahirwa mwene data wumvira ijambo, niba impano zawe zose uzikoresha ngo uheshe Imana icyubahiro ubere abandi umugisha. Ngiye maze gusobanukirwa iri jambo, nuzafata Bibiliya zanjye zose izitwa izanjye uzasanga ku ipaje ya mbere nandikaho izina ryanjye, nandikaho ngo intego y'ubuzima bwanjye guhesha Imana icyubahiro no kubera abandi umugisha. Kuko icyo ni Imana iduhamagarira.
hesha Imana icyubahiro impano zawe zose zibizo guhesha Imana icyubahiro ibyo Imana yaguhaye byose guhera ku mubiri wawe abantu benshi Imana yabahaye ubwiza aho kugira ngo baheshe Imana icyubahiro bayishimire ahubwo burabasenya abandi yabahaye amajwi meza aho kugira ngo babikoreshereze Imana babijyana mu bindi umugaragu basigiye ibyo koreresha ubwoko bw'Imana akajya kurya no kunywa no gusinda ngo nguwe ngo azahanwa bikomeye ntuzabe muri abo mwene data impano zawe uzikoreshereze Imana igihe kirageze ngo impano zacu zijye ahagaragara dukora umurimo w'Imana igihe kirageze ngo ubutunzi bwacu bukorera Imana bukorera abantu igihe kirageze ngo ibyo twahawe byose bihinduke umugisha ku bantu b'Imana reka noneho turebe kuko ikintu gice kinini cyane muri iri somo ibyo Imana yadusigiye tuzareresha ubwoko bwayo iki ni ikintu gikomeye cyane kuko dufite ibintu bigera kuri birindwi nuzitegereza muri Bibiliya iteka ryose iyo Bibiliya ivuga abantu b'Imana ko bagomba gukura hari ibintu bimwe uzasanga bigaruka kenshi cyangwa bigaruka iteka ibintu birindwi ngiye kubabwira bigira uruhare mu gukura kw'abana b'Imana icyambere ni ukumenya Yesu iki nicyo cyambere iki nicyo cy'ingenzi iki nicyo kibanziriza ibindi kubera yuko aha niho dutangirira utaramenye Yesu nta n'ubugingo afite bibiliya iravuga ngo ufite uwo mwana afite ubugingo udafite uwo mwana nta bugingo afite ahandi bibiliya ikatubwira ngo Yesu ngo niwe tangiriro ryo kwizera kwacu ngo kandi niwe gusohoza rwose Yohana yaranditse aravuga ngo bamwizeye ngo bamwemeye bakizera izina rya yabaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ahangaha niho ibanga riri ushaka kuba umwana w'Imana ugomba kubanza ukavuka nk'umwana w'Imana ushaka gukura nk'umwana w'Imana ugomba kubanza ukavuka kandi ntandu uzavukira uretse muri Yesu ariko ikintu gishimishije niyo umaze kuvuka usanga Yesu ari byose aravuga ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo ati nige mugati w'ubuzima unyizera wese migezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu ndaye Yesu niwe byose niwe mugati w'ubuzima niwe mazi y'ubuzima niwe migezi y'amazi y'ubuzima niwe tangiriro niwe herezo niwe banze niwe herezo rya byose Yesu ni byose niyo mpamvu twatangiye turimo ngo Yesu ni byose kumufite ibindi byose niyo wabireka ukaguma muri Yesu kuko ibindi byose cyo bikora no kugushimangira muri Yesu nkunda amagambo Paulo yandikiye abakorosayi igice cya kabiri umurongo wa gatandatu arababwira ngo nkuko mwakiriye Kristo Yesu umwami wacu aba ariko mugendera muri we kugendera muri Kristo aba ariko mugendera muri we mushoreye imizi muri we kandi mwubatswe muri we haleluya dushorera imizi muri Yesu tukavomamo ibidutunga tugakura igiti cyose kugira ngo gikure kigomba kugira aho gishinze imizi hano ratubwira ngo dushorere imizi muri Yesu ari naho yandikiye abanyeroma abaroma arababwira ngo mwambare Kristo nunyuraho buri kintu cyose wambaye nicyo kikugaragaza unyura bakakubaza ati ariko ati hari umupastor wanyuze hano ati umugabo ari wambaye akantu mu ijosi ati ni kote bati ikintu cy'ambere kizakuranga baravuga ngo yari yambaye iki noneho Paul akavuga ngo mujye mwambara Kristo twe dushorera imizi muri Kristo tuvukira muri Kristo tugatangirira muri Kristo tugashorera imizi muri Kristo tukagendera muri Kristo tukarangiriza muri Kristo haleluya niba ushaka gukura kandi niwe kitegerezo cyo gukura kwacu niba ushaka gukura ugomba guhora umwigeraho ukavuga ngo ndumva ndimo kuzamuka ngenda ndushaho gusa na Yesu icyo nicyo cyambere icya kabiri ko ndagira ngo twihute kuko dufite ibintu birindwi byose icya kabiri kidufasha kurera abana b'Imana no gukura nk'abana b'Imana ni ugutungwa n'ijambo ry'Imana haleluya muzarebe muri Bibiliya ijambo ry'Imana iyi Bibiliya ifite ibigereranyo byinshi ni umugati w'ubuzima ni amata y'umwuka ni urumuri umurikira inzira yacu iri jambo ry'Imana muri Bibiliya iyo barivuga usanga ari byose muri Yesaya 55 Imana itangira ivuga ngo ariko kuki mutanga amafaranga mukagura ibidahaza ariko yarangiza ikavuga ku ijambo ryayo ku murongo wa 11 akavuga ngo nyamara ijambo ryanjye ngo ryo ntirimanukira ubusa ngo nkuko imvura igwa ikameza imyaka ngo niko n'ijambo ryanjye rimera ahangana ikintu tugomba gusobanukirwa neza niba ushaka gukura ugomba gutura mu ijambo ry'Imana Paulo yandikiye Timoteo yaramubwira ati Timoteo kuva mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera bishobora kuguhesha agakiza
kabonerwa muri Kristo Yesu umurongo wa 16 akamubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana ngo kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumuhanira gukiranuka no kumutunganya ngo kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse mu yandi magambo abari perfected abakuze ngo ashobore gukora imirimo myiza yose. Haleluya. Kandi cyo nkundira ibi ngibi nuko iyi ndezo iza ifitemo n'amasezerano menshi. Zaburi ya mbere uwayanditse twayisomewe mu gice baravuga ngo hahirwa umuntu utajya mu nama y'ababi ntagarari mu nzira y'abanyabyaha nticarane n'abakobanyi. Uwo nguwe igituma aba yarakuze nticarane n'abakobanyi ntagarari mu nzira y'ababi ntagendane n'abanyabyaha aravuga ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, amategeko y'Uwiteka niyo yibwira ku manywa na nijoro. Nguwo nguwo azahwana n'igiti cyatewe ku mugezi ngo cyere imbuto zacyo mu gihe cyacyo, ibibabi byacyo n'ibyuma, ngo kandi cyazakora cyose kizamubera kize. Iryo ni isezerano ry'abatungwa n'ijambo ry'Imana. Na Yesu yabisubiyemo muri Yohani igice cya 14 umurongo wa 20 n'uwa 21 aravuga ngo uwitondera amagambo yanjye ni unkunda, ngo unkunda azitondera ijambo ryanjye. Ariko umugisha uvamo ngo uzitondera ijambo ryanjye Data azamukunda nanjye nzamukunda nzaza aho ari tugumana. Njya numva abantu benshi bavuga ngo ngiye nkunda Yesu, ngo nkunda Yesu, nkabwira no ya ntabwo ugukunda Yesu ntabwo ari sentimental, ntabwo Yesu ari boyfriend, ntabwo Yesu ari girlfriend. Oya, Yesu ni umwami. Ariko aravuga ngo niba ushaka kunkunda, ikizerekana kunkunda, itondera amagambo yanjye. Nk'uko umuntu nankunda ngo azitondera ijambo ryanjye, ngo kandi umuntu nitondera ijambo ryanjye azavanamo inyungu nyinshi. Ngo jyewe nzamukunda na Data azamukunda tuzaza aho ari tugumane nawe. Buriya abantu benshi bakunda umugisha, abantu benshi basengera umugisha. Ariko nkunze kubwira abantu mwabwira, ariko nimugasengera umugisha ahubwo nimusaba Imana izi turi wanyu kuko Imana nizi zazana n'imigisha yose. Ariko kugira ngo ibyo bibe ugomba gutura mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Icyo ni icya kabiri. Icya mbere, shorera imizi muri Yesu. Icya kabiri, tungwa n'ijambo ry'Imana. Amen. Hanyuma icya gatatu, ugusenga. Gusenga, gusenga. Nimusoma muri Bibiliya muzabona kenshi babigarukaho. Kuva mu isezerano rya kera kugera mu isezerano rishya. Batubwira iyo batangiye mu rubyaro rwa Adamu bagera kuri Seti bakavuga ngo icyo gihe ngo abantu batangira kwambaza Imana. Gusenga kimwe mu bintu bizatuma ukura umwana wese. Abahanga mu mikurire y'abana barakubwira ngo iyo umwana adafite umubyeyi ngo ntabwo akura neza. Iyo umwana atavugishwa n'umubyeyi ntabwo akura neza. Iyo umwana umuhaye umukozi utamuvugisha cyangwa umufata nawe umuvugisha nabi ntabwo akura neza. Tugomba kwiga kuvugana n'Imana. Ntabwo ndi butanga ibisobanuro kuri buri kintu, ariko niba ushaka gukura nk'umuntu w'Imana iga kuvugana n'Imana. Abantu benshi urababwira ati sinzi gusenga. Umwana wawe aramutse avutse akamara imyaka ibiri, akamara itatu, akamara ine, akamara itanu atazi kuvuga, atajya kuvugisha, waba ufite ikibazo. Yaba ari umurwayi. Umwana utazi kuvugisha umubyeyi afite ingorane. Kuko Bibiliya iratubwira yo ngo dusenge nk'uko duhumeka, ngo musenge ubudatuza. Ahandi Yesu akavuga ngo ibyo mwifuza byose ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Ngo kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona n'ukomanga agakingurirwa. Nimwitegereza abatubanjirije bose. Mose yari umunyamasengesho, Dawidi yari umunyamasengesho, Yesu yarasengaga ibihe byose. Mbere yo gukora ikintu cyose Yesu yabanzaga gusenga. Abigishwa barasengaga. Ariko muri kino gihe dufite abakristo badafite umwanya wo gusenga, batanabikunda. Uzakurute udasenga. Kuko kandi Pawulo yandikiye Abafilipi arabwira ngo ibyo mwifuza byose bimenywe n'Imana mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Ngo nibwo amahoro y'Imana arenza y'umuntu yamenya azatwarira mu mitima yanyu. Mwige gusenga nibwo muzakura. Haleluya. Icyo ni icya gatatu. Icya mbere, shorera imizi muri Yesu. Icya kabiri, wite ku ijambo ry'Imana, urituremo, urirye, rigukuze. Icya gatatu, usenge ubudatuza. Icya kane ni ukuzura umwuka. Kuzura umwuka. Muzitegereze neza iteka ryose Imana igiye gukora ikintu. Muri Bibiliya kuva mu isezerano rya kera, Imana itangira kurema isi yarabanje iyitwikiriza umwuka wayo. Abakozi b'Imana bose bagiye bakorana n'Imana babanzaga kuzura umwuka. Umukozi w'Imana Mose, abantu ntabwo babizi baravuga ngo Mose yuzuye umwuka ryari. Umunsi Imana yamwigishije gukora ibitangaza burya yari yuzuye umwuka.
abaje gufasha Mose bari bamwunganiye yarabwiye ngo uzabazana imbere y'ihema ry'ibonaniro nzenda kumwuka kuriho mubashyireho bagufashe kuyobora abacamanza bose baravuga ngo umwuka muzaho cyane aratangira kuri imirimo y'Imana na Yesu ubwe na Yesu nubwo yari umwana w'Imana ari Imana yuzuye mbere yuko atangira gukora umurimo yabanje kuzura umwuka muzaho ngo amaze kubatizwa arimo gusenga umwuka mumanukiraho mu ishusho y'inuma ahanda atangiye kubwiriza aravuga ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jyewe ngo yansigiye kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza wumva yuko iteka ryose nabigishwa be yarababwiye ngo murindiriri Yerusalemu amaze kubigisha ijambo ry'Imana ngo basobanura here kuri Mose n'abahanuzi n'ibyanditswe byose ngo yuko ubutumwa bwiza bugomba kubwirizwa mu izina rye ariko arangije arabwira ati ariko ntimugendere kuri ibi gusa muhirindirire mu murwa muzahabwa imbaraga umwuka wera nabazaho ariko muri kino giye twebwe duhabwa amadiplome duhabwa ubwenge ariko dukeneye ko abakristo buzura umwuka uwo waba uri we wese nta mukristo numwe uzigera kura ngo agere ku kigero gishyitsa tuzuye umwuka ariko abantu ntibagishimikira kuzura umwuka kandi nicyo kintu cyoroshye kuzura umwuka byoroshye nko kwegera Yesu ko mwibwira umwami Yesu ko nshaka kugukorera nyuzuza umwuka azabikora ikibazo kirimo nuko twabigishije n'abantu benshi bazi ko kuzura umwuka ari ugutigita ari ukuvuga mu ndimi utatigise ngo uvuge mu ndimi ibintu wawuzuye umwuka tuzabamenyera ku mbuto bera niho uzamenya ko umuntu afite umwuka nutangira gukora umurimo w'Imana kumva ufite imbaraga kumva ufite umwete ukumva ufite kwitanga gukomeye uzamenye ngo umwuka yaraje kuri ibyo akubwira naguha kuvuga mu ndimi muzazivugemo nakuvuga guhagwanura uzabikore naguha no gukora ibitangaza uzabikore cyangwa ngo nuko wuzura umwuka ntimukitiranye umwuka n'impano ariko uko byagenda kose umukristo wese umwana w'Imana ukuze neza ayoborwa n'umwuka bibiri iravuga ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana umwana w'Imana ukuze agomba kwera imbuto z'umwuka ntabwo ari izawe n'izo umwuka umwana w'Imana ukuze agomba kugenda mu busabane n'umwuka wera hari isengesho dukunda gusenga baryise ngo ni isengesho ry'ubuntu tuvuga ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana Data no gufatanya n'umwuka wera in the fellowship and the communion kufatanya n'umwuka wera umwana w'Imana agomba gukora byose icyo uzakora cyose ujye ubwira umwuka ngo mwuka ngiye gukora uyu murimo uwunyoboremo uwumfashemo umpe ubwenge umpe imbaraga kandi nawe azabikora Imana yishimira kutuyobora kuruta uko tubisa ibyo uzasaba Imana kubwa inyungu z'ubwami bw'Imana n'usaba kuzura umwuka Imana izabiguha njye mbwira ko Kristo ariko kukimwigora jyewe sinzitugatuka kuko Imana ifite inyungu yuko nuzura umwuka kuruta uko mfitemo inyungu Imana ifite inyungu yuko nuzura umwuka ngo nyikorere mu mbaraga kuko niyo yapfiriye abantu Yesu yapfiriye abantu njye sinigeze mbapfira icyo yampaye ni ukubarera bivuga ngo wafitemo inyungu kundusha nimubwira nti mpa imbaraga nkorera ubwoko bwawe azazimu kuko abifitemo inyungu kuki mutabyumva halo Imana ibafashe kubyumva kandi bateremo inzara n'inyota yo kuzura umwuka haleluya cya gatanu mu ndezo y'Imana gufatanya n'abandi muzitegereze muri Bibiliya kimwe mu bintu bituma umuntu w'Imana akura ni ugufatanya n'abandi ibice byose uzasanga batubwira ngo nitwegerane tuba twubakanwe nk'amabuye mazima ngo tube inzu Imana ituramo niko Paulo yanikira abanyefeso twegerane twubakwe tube inzu ahandi baratubwira ngo twigishanye duhugurane tuzamurane dukomezanye mukomeza amavi atendibutse mukomeza amaboko acitse intege iteka ryose umuntu akomezwa n'abandi twebwe tumeze nk'umuriro iyo igitu kivanye mu muriro kirazima iyo kimaze umwanya hanze y'umuriro kirakonja n'umukristo wese wavuye mu bandi muri iyi minsi dufite ikibazo cy'abakristo batagira aho babarizwa ntibakunda guterana kubera ko natwe twarabashutse mu jya kuri YouTube ugasengera kuri YouTube ukasengera kuri televiziyo ati jyewe sinkikeneye kujya mu rusengero nicara imbere ya televiziyo wicara imbere ya televiziyo uri umukristo muri hetorero ese iyo warwaye ninduza kugusengera televiziyo iragusengera ese icya cumi cyawe ugitanga hehe ese ufasha nde dusigaye dufite abakristo banyamwigendaho kubanyamwigendaho w'umukristo ni ikintu giteye ubwoba cya mbere kuri wowe uzazimu uzaba imbura mu mama uzaba imbura mukoro kuko ntacyo uzakora uri wenyine icyo ni ikintu ntushobora no kugishidikanya uzaba imbura mukoro bikugireho ingaruka kandi birangiza bigire n'ingaruka ku bandi kuko ntacyo uzabamarira
kandi impano zacu twazihawe kugira ngo tubere abandi umugisha. Twahawe impano kugira ngo tube impano ku itorero ry'Imana. Ibyo ufite byose nibyo bigushuka bituma wicara imbere ya televiziyo ngo ngiye werega ngo urumva ngo sina ngombwa ngo nshobora kujya mu ijuru ntagombeye kujya mu rusengero. Siko Imana ibivuga. Uwanditse urwandiko rw'Abaheburayo yaravuga ngo ntimwirengagize guterana kwera nk'uko benshi basigaye babikora, ngo ahubwo uko mubona cya gihe cyegereza urushaho kugira umwete wo kubikora, guterana n'abandi, gufatanya n'abandi. Niba ushaka gukura, niba ushaka gususuruka, gira aho ubarizwa, gira itorero, gira itsinda, jya mu bandi. Umukristo w'ingunge ni ishyano. Njya mbibwira abantu nkabwira nti uramutse ugenda mu nzira ugahura n'ukuguru kudafashe ku mubiri kurimo kugenda mu muhanda, abantu bose bahunga. Ugiye ugahura n'ikiganza kirimo kugenda kidafashe ku kuboko, abantu bose bagira ubwo. Umukristo w'ingunge nuko asa, nuko tutabibona mu buryo bw'umukari ko nuko bimeze. Ntushobora kubaho utari mu bandi, ntushobora gukura udakurana n'abandi, udashyigikira abandi, udashyigikiwe n'abandi. Reka tujye ku cya gatandatu. Cya gatandatu cyo kiraza kubatangaza. Ninde watekereza ko ibigeragezo, ninde watekereza ko ibibazo, ninde watekereza ko ingorane ziri mu ndezo y'abana b'Imana? Ubundi twe tuzi abantu benshi baramutse basenze bagasubizwa bavuga mana udushyira ahantu satana atagera, mana udushyira ahantu hataba ibibazo, mana udushyira ahantu hataba indwara, mana udushyira ahantu hataba inzara, mana. Reka mbabwire ikintu kimwe, ntabwo uzigera ukura utanyuze mu bibazo. Ibiti byose kugira ngo bikure binyura mu muyaga, bikanyura mu zuba, imvura iragwa, izuba rikaza, umuyaga ugahuye igiti kigakura. Natwe iteka ryose tuzakura ariko twanyuze mu bigeragezo. Kizakubwira yuko uri umunyeshuri w'umuhanga no gukora ikizamini, ugiye ukiga ukajya bakajya bakwimura gusa ntiwazamenya niba uri umuhanga cyangwa uri umuswa. Ikizakubwira yuko uri umuhanga no gukora ikizamini kandi ugatsinda byinshi. Yakobo yaranditse mu gice cya mbere cy'urwandiko rwa Yakobo umurongo wacyo wa 12, biratangaje cyane. Aravuga ngo hahirwa umuntu, hahirwa, alo, hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Imana ivuga ati arimo arageragezwa, uriya he's blessed. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Zavuga ngo yes, ikizamini yagitsinze, yageragejwe pe, arageragezwa, arongera arageragezwa, aragingira arageragezwa, hanyuma ikizamini aragitsinda. Kandi ibi ngibi byo mbyumva neza. Buriya hari ahantu Dawidi yanditse muri Zaburi ya 23 aravuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye, agera hagati aravuga ngo anterekera meza imbere y'abanzi banjye, igikombe cyanjye kigasesekana. Ni ukuvuga ngo Dawidi yabonye abanzi baje aravuga ati sasa tugiye kongera turye lunch, ngiye kubona ukuboko kw'Imana muri iki kibazo. Ubwo ibi bibazo bije ndabihagararaho, nkomere muri Yesu, nshorere imizi muri Yesu, nihambire kuri Yesu, nsenge, nizera amasezerano y'Imana, mbona mu ijambo ry'Imana, hanyuma mbona uko Imana ikora, mbe ndakuze. Hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Petero nawe yaranditse urwandiko rwe mu gice cya mbere, urwandiko rwe rwa mbere gice cya mbere umurongo wa 6:7, aravuga ngo nicyo gituma mwishima. Umva, nicyo gituma mwishima nubwo ahari mukwiriye kumara igihe gito mubabazwa n'ibibagerageza byinshi, kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu igiciro cyinshi, kandi izahabu nubwo ishira igeragereshwa umuriro, kandi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko ari uko kuri, amaherezo kuzabahesha ishimwe n'ubwiza n'icyubahiro ubwo Yesu Kristo azahishurwa. Iyo ugeze mu kigeragezo ujye wicara utuze uvuge ngo ubundimo ndakura, Imana irimo irapima ko nshoboye, Imana irimo irapima ko mbasha, Imana irimo irapima ko nshobora kwihanganira ibi ngibi, ngo ibyo nibirangira ngo kwizera kwawe kuzasohokamo kurabagirana nk'izahabu yacishijwe mu muriro. Haleluya. Umwana w'Imana utarahura n'ibibazo ntabwo ashobora kumenya niba akuze cyangwa akiri uruhinja. Njyewe njya mbibona, hari abantu benshi ubundi tuba twibwira ko bakuze, yakubitana n'ikibazo ukabona neza neza no kwizera yabivuyemo. Bakubwira turumva namaze igihe kirekire narabuze urubyaro, bambwira ko hari umupfumu ushobora kumpa igisubizo,
ajya kuraguza imana yivaho. Namaze igihe kirekire narabuze akazi, uriya mu bosi arambwira ngo nituryamana ngo arampa akazi, none dore yanteye inda. Kigeragezo kikagukura mu byizerwa. Ariko hano baratubwira ngo nicyo gituma mwishima, nubwo hari mukwiriye kumara igihe gito mubabazwa n'ibihagerageza byinshi kugira ngo kwizera kwanyu kugaragare ko kurusha izahabu giciro cyinshi. Kwizera kwawe kuzagaragara ari ukubanesheje ibigeragezo. Reka nangirize kuri aya magambo kuko ni na menshi cyane dufite muri Bibiliya. Rero umwete wo gukurira mu bigeragezo. Abaroma ibice bitanu kuva ku murongo wa gatatu kugeza ku wa gatanu aravuga ngo ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu. Ushobora kubitekereza ngo twe twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Ibyiringiro bidakoze isoni bivukira mu bigeragezo. Niba mwene data wicaye urimo kugeragezwa ukabuhura n'ibibazo, abantu benshi bafite teoloji itari yo. Iyo utangiye kugera mu bibazo barakubwira ngo isesengure, ngo igenzure, ngo isure, ngo niki gituma Imana ikurakarira, ngo niki gituma Imana iguteza ibyago. Ntabwo Imana iduteza ibyago, umuntu umwe yabivuze neza ngo Imana iratwigisha, yarangiza ikareka Satani akadukoresha ibizamini. Kandi iyo umaze gutsinda ibizamini byawe Imana irakwishimira. Muri bukayobo Satani yaragiye Imana irata Yobu, iramubwira ngo wamubonye Yobu umugaragu wanjye ukiranuka muri byose? Satani ati adakiranuka se, wamushyize mu kazitiro nta umukoraho, nta byago bimugeraho, umugisha uhora kwa Yobu, nyemerera ngende nkure ku butunzi bwe natakwihakana uzangaye. Imana iramubwira iti genda ukore ku butunzi bwe turebe. Abana bagendera rimwe n'inka n'ingamiya n'intama n'ibindi byose, ariko Yobu aravuga ati Uwiteka yari yampaye none Uwiteka arishubije, Uwiteka ahimbazwe. Satani asubiye Imana imukora ku matama ati wamubonye se umugaragu wanjye wo, nubwo wamuteje ibyago ariko ntabwo yanyihakanye. Ati nyemerera nongere nkore kimwe, ngiye kumuteza indwara natakwihakana uzangaye. Kubita igi gisebe kiva ku mutwe kigera hasi, ngo no kwishima biramunanira ikigeragezo. Hanyuma umugore aramubwira ati ariko uracyakomeye kuri kwa gukiranuka kwa wihakana Imana nurangiza upfe. Iyo baramubwira ati sinshobora, uvuze nk'umugore w'umupfapfa, niyo yanyica nzapfa nyiyizera. Byarangiye Yobu abaye vindicated, mbese ashubijwe ibyo yari yarambuwe kubera iki? Yizeye Imana. Mu bigeragezo niho kunesha kwacu kugaragara, mu bigeragezo niho gukura kwacu kugaragara. Amen. Hanyuma icyanyuma ndangirijeho cya karindwi, guhaguruka tugakorera Imana. Ubundi umwana ukuze umubwirwa nuko agukorera imirimo, ubundi umwana ukuze umubwirwa nuko kubyarira abandi bana ukagira buzukuru. Nibyo Petero yanditse, ni naho ndi urangirize. Aravuga ngo rwandiko rwa kabiri rwa Petero niho dusoreza, ibintu birindwi Imana ikoresha kugira ngo abana bayo bakure, nibyo nisi ndezo. Byabatangaza yuko muri iyo ndezo harimo n'ibigeragezo, ariko niko bimeze. Rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa gatanu aravuga ngo umva uko umwana w'Imana agenda akura. Ibyo aba ari byo bituma mugira umwete wose kwizera mukongereho ingeso nziza, ingeso nziza muzongereho kumenya, kumenya mukongereho kwirinda, kwirinda mukongereho kwihangana, kwihangana mukongereho kubaha Imana, kubaha Imana mukongereho gukunda bene data, gukunda bene data mukongereho urukundo. Kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo, bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba mu byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo. Uko tugenda dukura bizatuma tutaba abanyabute cyangwa ingumba mu kumenya Kristo Yesu. Bene data, rero mwumvagira ijambo, nagira ngo ngusabe usubire inyuma wongere utekereze, ushorere imizi muri Yesu, nurangiza ukururire mu ijambo rye, nurangiza usenge ubudasiba, nurangiza wuzure umwuka, ugende mu mbaraga z'umwuka, wuzuye imbuto z'umwuka, ukorana n'umwuka. Nurangiza ufatanye n'abandi mu gukorera Imana, hanyuma uhangane n'ibigeragezo. Ukubise Satani azaguhunga. Bibiliya iratubwira ngo murwanye Satani azabahunga, ariko mbona abakristo benshi babaho nk'aho Imana yatubwiye ngo muhunge Satani azabarwanya. Twe niduhunga Satani ni ugomba kuduhunga.
tukajya tumureba mu bitugu. Satani ntazakureba mu bitugu urimo kumuhunga ko azakurya. Nta ntwari ikingira ibitugu Imana yatanze. Tugomba kurwanya Satani akaduhunga. Hanyuma byose nibirangira muhaguruke dukorera Imana. Kuko umwana ukuze arahaguruka agakora imirimo. Imana ibahe umugisha, Imana ibafashe kubisobanukirwa, kandi Imana ibahe gukurira muri Yesu. Dusenge Imana. Turagushimye Mwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi ndasengera abakozi bawe. Abo watanze ngo babe intumwa, abandi baba bahanuzi, abandi babwiriza ubutumwa bwiza, abandi baba bungeri, abandi tuba bigisha. Waduhaye impano zawe kugira ngo tuzikoreshereze ubwoko bwawe. Udufashe wa munsi nuboneka ntihazagira uzakorwa n'isoni. Kuko yabaye umunebwe cyangwa akihugiraho impano zose akazikoreshereza. Kandi buri mu Kristo wese nta n'umwe utahaye impano. Ukomange buri muntu mwibutse yuko twese tugomba kuba abakozi mu murimo wawe. Ureke imbaraga zawe Mwami Yesu zikorere muri twe, dushorere imizi muri wowe, dushorere imizi mu ijambo ryawe, dusenge wumve. Imbaraga z'umwuka zimanuke, imbuto z'umwuka zibe nyinshi muri twebwe. Kandi turangize, dufatanye gukora umurimo wawe tuwusohoze. Izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwoko bwawe bunezerwe. Nsengeye abantu bose bumvise ubu butumwa, kandi uvugane na buri muntu umwigishe. Kandi nongeye gusenga no kwinginga ngo buri muntu wese izi discipline umuhe kuzigendamo neza. Nsengeye umurwayi wese wabunaniwe, arwaye, arushye, atentebutse, reka imbaraga zawe zimumanukireho, umusubizemo imbaraga. Nsengeye umuntu wese uri mu byaha wumvise ubu butumwa, muhagurutse ave mu byaha bye, yizere Kristo nk'umucunguzi n'umwami. Nsengeye umuntu wese urimo kunyura mu bigeragezo bituma agiye kuva mu byizerwa, umukomeze umutima, umwibutse yuko nanesha ibigeragezo azahabwa ikamba ryo gukiranuka. Reka imbaraga zawe zikorere muri twe, ubwoko bwawe buhabwa umugisha. Twongeye kuvuga ngo umugisha w'Imana ishobora byose, umugisha w'Imana Data n'umwana n'umwuka wera bane natwe twese iminsi yose, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Yesu ashimwe. Itorero ry'Imana, itondo cyiza, tuje icyumweru cyiza cy'umugisha. Igice cya mbere tugiye gusoma bagisanga muri Zaburi ya mbere. Igice ni icya mbere, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatandatu. Zaburi ya mbere, igice ni icya mbere, turahera ku murongo wacyo wa mbere tuze gusoreza ku murongo wa gatandatu, kuri paji ya 516. Dusome mu izina rya Yesu. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicarane n'abakobanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera umugisha. Ababi ntibamera batyo, ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Nicyo gituma ababi bazatsindwa ku munsi w'amateka, n'abanyabyaha bazatsindirwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi, ariko inzira y'ababi izarimbuka. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Igice cya kabiri tugiye gusomerwa turagisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Igice ni icya 12, turahera ku murongo wa 42 tugeze ku murongo wa 48. Luka 12, igice cya 12, umurongo wa 42 turageza ku murongo wa 48. Niba mwahageze dusome mu izina rya Yesu. Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira abo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu niyibwira ati,
databuja aratinze agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi azamucamo kabiri amuhanane n'abakiranirwa kandi uwo mugaragu waruzi ibyo shebuja ashaka ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka azakubitwa inkoni nyinshi ariko uwari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha azakubitwa nkeya uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi n'uweguriwe byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi twakeneza ijambo ry'Imana dusomeye uyu munsi